Uyu mugabo ni umwubatsi. Namwe muzi abantu baba babubatsi nyine, nta mufundi ujya uheza ubundi. Iyo umufundi urumva, umukobwa arongera acaho hasi ntahe, cyangwa iki kintu ni cya Sematama, cyangwa agarutse ku muryango bimwanga mu nda. Warumara we uko umeze nka DJ Bullet muri Sematama. Ntacyo wumvamo. Arongera arakata. Umukobwa arangije abonye urugo rye narwo rugoswe. Ibintu byo kwifata nka faripi, udatekereza, udakorera imbere, kandi nkwikuremo imyenda. Byose muzajya mutegereza ko bababwiriza, hajya mwagonzwe n'inama yahaze kanyanga tayari. Fungura umukandara vuba vuba. Boyfriend wanjye ni imbwa y'umusinzi, nta kintu yakwibwiriza. Abazi yuko njye navuye iwacu nje kugira ngo tunywe kanyanga. Ikigabo bakabura ati kirashukura, amagambo nacyo ni make. Ya. Hano hari ibintu utakongera kujya kubwiriza umugabo. Icyo ki urumva twihutisha se? Erega mba mbizi aho mushaka, mba mpazi. Rangije nakubwiye ni episode ya mbere. Afite urugabone rwa Sematama, urugabo rwikundira icupa. Yihuriye na Dani w'umufundi, kandi nta buriya bayede. Hey, umva atereramo Kigali kiyakurenga. Muramenye kwikorera amatafari. Man, abayede rero sinzi aho mutanira n'abakanishi.